Ishyamba kuri tuje cyane ra, buriya ni amahoro. Yego ko biriya ndi kubona se, buriya ni umuntu cyangwa ntabwo ari umuntu? Kanegera imbere ndebe da, ndi kubona asa nk'amacibiri. Hey macibi, kuri hano mu ishyamba uri gukora iki? Buriya ntabwo uri kubona ko uri wenyine? Wajya ugira ubwenge. Ko se wakikarawe ngo ni ero, ubundi uzageza ryari ungenza? Ubundi ninde wakushinze? Macibi urongeye, buriya ntukazajya umenyera ibyo bitama bimeze nk'ingurube y'ibiteri, naza nkabikuramo wa muginga we. Gusa njyewe ndumiwe, nagiraga ngo gusa ku isura wenda ku mutima hari akarimo, aho ubundi hose uri igikara. Okay, ntaribi ntacyo bitwaye, ariko se ubundi uri gukora iki hano mu ishyamba? Ariko icyo makora ntabwo kikureba, ariko usibye ko naje kwifatira akayaga. None se buriya ntabwo ufite ko imbwa zishobora kukurya? Ntabwo uzi ko muri iri shyamba habamo imbwa nyinshi? Oya, imbwa ntacyo zantwara, ndabizi neza ko imbwa zifata neza imbwakazi zazo, kandi nawe ukaba uri muri izo mbwa zaje gushaka imbwakazi. I don't want peace. I want problems always. Akimbwa kashobotse ubwo wamvumbuye. Ngaho rero ibyo naje kureba nawe ubwiriza.